Yesu ashimwe cyane mwene data ndakwakiriye kandi ndagusuhuje muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo. Nikaze muri uyu mwanya wacu Your Time Revival. Urubyiruko n'igihe cy'ububyutse. Amasoko y'ububyutse mu rubyiruko kandi Imana nta kindi duhamagariye no kureba kuri iyo ntumbero yitwa imbaraga zayo ububyutse hagati muri twebwe. Uyu munsi tugiye kuganira nkuko twakomeje kuganira muri uku kwezi ibinyoma bitandukanye by'inzitizi y'ububyutse kandi impumeko zitandukanye z'ibinyoma zikwiriye kugenda zikanesherwa muri twebwe niziduhereze impamvu yo kudakomeza iyo rugendo. Hari impumeko zitandukanye, imvugo zitandukanye twakomeje kugenda twigishwa n'Imana, iyo zaje muri twebwe zijya zitubera impamvu yo kudakomeza urugendo no gucogora no kunanirwa, ariko Imana ikomeje kudufasha no kutwigisha kumenya ndetse no gusobanukirwa mu izina rya Yesu, kandi uru rugendo tuzarusoza kandi iby'Imana iduhamagariye tuzabigeraho. Luka, ubutumwa bwiza, igice cya mbere, murongo wa 20, hari amagambo Imana yifuje kuvuganiramo natwe uyu munsi. Nuko dore uragobwa ururimi kandi ntuzabasha kuvuga kugeza umunsi ibyo bizakuberaho, kuko utemeye ko amagambo yanjye azasohora mu gihe cyayo. Amen. Iri ni ijambo Imana yifuje ko tuganiriramo nayo uyu munsi, aho urugendo turimo shaka gukomeza kutuyoboza ijambo ryayo. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo ntago bishoboka erega. Iyi ni imvugo, ni impumeko, ni ibyiyumviro bijya biza cyane kandi mu mutima w'umuntu, kandi umuntu ufite urugendo, kandi umuntu ufite urugendo rufite intego, hanyuma kenshi akatangira kubona ko hari ibintu yibeshye, hari ibintu yayobeyemo bidafite umurongo, bidafite ubusobanuro, bidafite icyerekezo, bidafite epfo na ruguru, ugatangira kubona hari ibintu bidashoboka. Ariko mwene data, ndashaka kukwibutsa iki? Imana irashaka kutwibutsa iki muri iki gitondo? Imana irashaka kutwibutsa ngo ibintu yatangije ubwayo, Yesu ashimwe cyane, ibintu Imana yatangije n'ahantu n'ahamwe yateguye ko uzagera maze ukabona ibintu kandi koko bikomeye, hanyuma nayo bikayikomerera. Ibi bintu mu rugendo urimo, ibi bintu mu nzira urimo, nubibona uzatangira guhura n'imvugo ivuga ngo ntago bishobokerega, ntago wabigera herega, ntago byakunderega. Ariko imbere y'ibyo bivuga gutyo n'Imana iri kuvuga ngo njyewe ndabishoboye. Imana ishimwe cyane. Uru rugendo turimo rufite intego. Hari imisozi, hari za Yeriko, hari inyanja, hari Yorodani, hari ubutayu, ariko aho hose uko hakomeye gutyo niko Imana yabwiye abana bayo ati mwege nimureke muceceke gusa murebe ukuntu njyewe ndabyikorera. Aho ngaho rero niho Imana ishaka kugera mwene data, maze ugaceceka, maze ukareka Imana ikikorera. Kuko iyi mvugo igiza n'ubutware mu mutima w'umuntu, yasanga umutima w'umuntu adakomeye, yasanga umutima w'umuntu atari maso, ikamucogoza, ikamusubiza inyuma. Ariko ndashaka kukubwira ngo iki birashoboka mu izina rya Yesu. Imana iri kuvuga ngo ububyutse yaduhamagariye, iyi proje yayo, iyi ni proje y'Imana, Imana yaduhamagariye. Ntago rero proje y'Imana njyewe nawe bitureba uko Imana izabikora. Iki tureba ni kimwe, no kwizera Imana yaduhamagaye. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe rimwe na rimwe tujya tuvanga ibintu kubera ko turi kwinjira muri responsabilite z'Imana. Iyo utangiye kwibaza ukuntu irabikora n'ukuntu irabishobora, ibibona uri kwinjira mu nshingano zayo. Imana ifite inshingano zo kumenya uko ibikora n'uko ibishobora, ifite inshingano zo kumenya inzira ibicishamo, ariko wowe ufite inshingano zo kwizera, njye nawe dufite inshingano zo kwizera Imana. Ni ryari tuba abanyantege nke imbere y'iyi mvugo, imbere y'iki kinyoma cyitwa ngo ntago bishobokerega? Ni igihe twatangiye kwinjira mu mikorere y'Imana, ni igihe twatangiye kumva ukuntu no kugira Imana inama ukuntu irabikora. Iyo watangiye gufungurura umutima wawe kugira Imana inama no kwereka Imana inzira iracamije kugutabara, aho ngaho menya ngo amarangamutima yawe yazamutse kandi yibwe n'iki kinyoma, kuko wamaze kubona ko bigoye, utangiye kwinjira muri feasibility z'uburyo Imana irabikora. Ntago Imana ikora nk'uko utekereza, ntago Imana biteguye yakugishije inama nzabikora gutya. Imana ifite uburyo izabigenza imbere y'ibyo bikunaniye, imbere y'ibyo bishaka kuguhagarika umutima, imbere y'ibyo bishaka kuguhagarika mu rugendo turimo dushaka ububyutse. Ibintu byose turi kuvuga ni ibintu birashyigikira urugendo turimo rwo gushaka ububyutse. Twasanze ububyutse imbaraga z'Umwuka Wera nicyo gisubizo cya nyuma isi itegereje kugira ngo ikire akaga n'ibyago biyirimo. Twasanze amafaranga, twasanze ubwenge bw'ab'isi, ibyo byose biri hasi,
cyane. Ibyo byose byagaragaje umumaro muke, ariko imbaraga z'umwuka wera, kandi imbaraga z'umwuka wera twasanze ari cyo gisubizo cyanyu isi ikeneye. Mwene data mushiki wanjye, ndashaka kukubwira ngo komera, kandi dukomerane, dukomeze urugendo Imana yatangiye. Byose bishobokera Imana. Kutizera ntibishoboka, ariko kuwizera byose kandi bishobokera Imana. Imana iri kuvugana natwe ngo iki muri uyu mwanya, iri kutubwira ngo erega nta kidashoboka. Erega nta kidashoboka. Ubwo imvugo yabaye ngerega ntago bishoboka. Imana iri kutubwira ngo erega birashoboka. Erega uyu mwuka wera wawuzura. Erega wasenga amasengesho Imana iri kuguhamagarira. Erega wagera ku bintu Imana iri kukwereka. Erega ntago ukwiriye kuneshwa n'ibyaha. Erega ntago ukwiriye kuba imbata ya Satani. Erega ntago ukwiriye kuguma mu ntege nke. Erega ukwiriye gusoma ijambo ry'Imana. Erega ugomba kuba uko Imana ishaka, kandi ugomba kunyurwa no kumva ubushake bw'Imana, bwaba bushaririye, bwaba buryoshye. Ugomba kubucanamo icyubahiro n'imbuto z'abana b'Imana. Imana iguhe umugisha. Imana yongeye kutwibutsa ko bishoboka, nubwo hari imvugo itubwira ko bidashoboka, ariko birashoboka mu izina rya Yesu. Yesu akumere umugisha, imbaraga z'Imana zikorere muri twebwe, kandi erega birashoboka mu izina rya Yesu Kristo, ko ububyutse mu rubyiruko bwaza, imbaraga z'Imana mu rubyiruko zakora, kuko byose tubishobozwa na Kristo, kandi niwe uduha imbaraga. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen.